Ikiganiro ni Love and Life mukurikira ku isibo 98 n'ibice 7 FM muri kumwe nange D4D mu kiganiro cyacu nababwiye ko ni kiganiro aho bawicaye ubugomba kuba umeze neza utekereza uri kumwe n'umukunzi wawe ndetse byaba byiza cyabajya gutangira ukamubwira ati gira hino tugiye gufata inama muri Love and Life ni kiganiro nekereza ko kiba kiri mu masaha meza aho umuntu aba yicaye mu rugo akeneye kumva ibintu byubaka societe akeneye kumva uko ubuzima bumeze akeneye no kumva icyo yakora kugira ngo ave ku ntambwe imwe agere ku yindi atari gusa mu byerekeye urukundo ariko ndetse no mu byerekeye ubuzima nkuko rero narimaze kubibabwira dufite uyu munsi topic tugomba kuganiraho dufite topic tuganiraho igira iti uruhare rwiza cyangwa rubi rwaho dukomoka ku muryango uruhare rwiza cyangwa rubi rwaho dukomoka mu muryango muri iki gihe usanga muri societe urubyiruko cyane cyane usanga kenshi na kenshi uko bisigaye bimeze usanga iyo umuntu agiye gufata icyemezo runaka yaba mu buzima busanzwe cyangwa se yaba no mu rukundo usanga umuhungu akundana n'umukobwa bikamara igihe amezi atatu atandatu umwaka se igihe runaka ariko ugasanga ababyeyi be ntabwo babizi ariko kandi ugasanga kutabimenya kwabo nanone hari igihe ababyeyi baba barabyaye umwana cyangwa se umwana yarageze mu gihe cy'imyaka 17 muri iki gihe niko bisigaye bimeze bakamufata nkaho ari umwana wigenga kuri byose cyangwa se ari umwana ibyo yahitamo ibyo aribyo byose ari akazi ke reka mbyite gutyo ariko muri iki gihe iyo wibajije iyo urebye aho dukomoka cyangwa se ibyo tubamo rimwe na rimwe bitubera package yo tugiye guhitamo cyangwa se rimwe na rimwe bitubera imbaraga zituma tureba kure iyo tujya guhitamo rero akenshi usanga muri iki gihe urubyiruko arahitamo umukobwa cyangwa se arahitamo icyo gukora cyangwa ikintu cyose urubyiruko ruri guhitamo muri iyi minsi bimeze nkaho byahindutse ari ukwempoza ababyeyi usanga iyo ugiye guhitamo umukunzi uramukunda wamara kumukunda ukamuzana iwanyu ntabwo bafite uburenganzira bwo kumukubuza ntabwo bafite uburenganzira bwo kukugiraho inama ntabwo bafite uburenganzira bwo kugira icyo bamuvugaho kubera ko muba mumaranye igihe niyo batangiye kugira icyo bashaka kumuvugaho usanga rimwe na rimwe bitagenda neza hagati yawe na hakomoka rero ugasanga akenshi biva ko twamenyereje abana bacu ko ibyo dukora cyangwa se amahitamo dukora ari uburenganzira bwabo ariko tukibagirwa ko kenshi na kenshi nubwo ari uburenganzira bwabo ibibazo bibaye tubigarukamo niyo mpamvu tuvuga ngo uruhare rwiza cyangwa rubi kimwe mu bintu birimo wenda byitwa uruhare rwiza ni uko ni nko kuvuga ko umwana wawe umuhaye responsibility zo cyangwa se uburyo bwo kwihitiramo ariko nanone bikaba bibi kubera ko ashobora guhitamo ikizatuma future ye mu gihe ushatse kugira ikintu umufashamo bitoroha niyo mpamvu tuvuga ngo uruhare rubi cyangwa rwiza uruhare rubi rurimo ni uko muri iki gihe guharira abana cyangwa se reka mbyite gutyo umuntu ufite imyaka 18 ukamuharira kuba nimbazanye n'umuntu udashaka no kumenya n'uwo muntu ukamuha rugari akakwempoza mu bintu byose nimba hari aho afite kujya akakubwira ati muri gahunda zawe ushyiramo zose menye ko ngiye w'iki gihe ntahari nawe ukavuga uti buriya none se nabigenza ne ukabifata gutyo nta na rimwe mwicara ngo wenda ngo mubiganireho cyangwa se ube wamwereka ibyiza yego birimo kuko iyo ugiye kugira umuntu inama ntabwo ugomba gufata ibyo afite byose ngo ubanze ubigire bibi ugomba kumugira inama uhereye ku byiza birimo kugira ngo nawe numubwire uti ariko nanjye kuri side yanjye wenda ntekereza ko byagenda gutya akumve ababyeyi b'iki gihe rero bazi ko kubwira umwana ikintu kinyuranye n'icyo yatekereje kenshi ngo aba ari nko kumubangamira kubera iki kubera ko aho isi igeze abantu dufite ubwoba bw'uko iyo ubwiye umwana uti iki kireke utangira wowe gutekereza uti ntabwo akireka aragikora amishe ariko nuko guhisha na bubabyo ni ikibazo ni ukuvuga ngo rero ibyo byose tunyuramo ibyo byose abajene bari kunyuramo uyu munsi biri guterwa cyane cyane n'uko babayeho hari aho usanga ugasanga umujene rwose n'umukobwa bakundanye uwo ari we wese ahita amuzana iwabo akamwereka iwabo ndetse
niyumve yakwishisha kubwira mama cyangwa papa we ati uyu mukobwa umeze gutya na gutya ndetse n'igihe bagize icyo bapfa ugasanga aramubwira nta kintu ahishe kugira ngo ufite bamugire inama ariko ugasanga hari nahandi umusore cyangwa se umukobwa ashobora kuza kukubwira ati umuhungu dukundana byagenze gutya na gutya na gutya ashaka kukubwira ibyamubayeho ukahita umwamagana tubundi byo muba murimo ni ibiki ukabyita ubusambanyi ukabyita ukahita utuma rimwe na rimwe atakubwira nibyo atekereza so bikaza kubyara rero ikintu kitwa ko mere arakabya via arakabya bigatuma rero diru zose zibera mu kabari nimba bemeje ko bajya kurara aha ni mu kabari nimba bemeje ko bagiye gukora ibiri mu kabari nimba bagize ibyago wenda bagaterana mada ubwo barabyivurugutamo mwebwe bazanira result kandi izo result kenshi na kenshi zishobora kuza mu rupfu niyo mpamvu ari byiza ko aho dukomoka bahaye nk'urugero kuri jyewe mu buto bwanjye reka mfate nka kanya gato ya kurugero mu buto bwanjye nta muntu numwe nakundaga ngo simbanze kumugeza mu rugo bishatse kuvuga iki na cyagihe cy'abantu babana reka mbyite gutyo batoya iyo namugezaga mu rugo numvaga neza ko mu gihe hagize ikibazo kiba yaba kuri jyewe yaba kuri we byanyorohera kuza kuvuga ngo nagiranye ikibazo n'uyu muntu bimeze gutya nabo bakanyumva bakanganiriza kandi nkanemera ko nimba bambwiye bari bakuru bari bakuze bari abasaza n'abakecuru nkemera ko mu busaza bwabo n'ubucecuru nibakabya kubera ko ari jye wemeye kubinjiza mu buzima bwanjye nibakabya nge ndakuramo icyatumye igituma bakabya sinkuremo igituma bajya kure rero iyo bambwiraga nk'ikintu ku muntu nanjye kubera ko nabaga namuhisemo mureba nashyiraga mu nyurabwenge yanjye ku buryo tugira conversation duhuriraho hanyuma kubera ko nababwije ukuri nagira ikibazo hagati yanjye n'umukopire wanjye cyangwa se hagati yanjye no dukundana nakivuga bikaba atari ugusetsa bikaba atari ukwikinira bikaba ko byampangayikishije so bikatuma rero rimwe na rimwe hashobora kubaho conversation hagati yanjye n'ababyeyi iganira ku bintu nakwita ngo abandi bamagana so byamfashije iki byamfashije kuba mu gihe jyewe ngezemo uyu munsi no mu gihe cyo gukunda ntabwo mpubuka ni ukuvuga ngo mu gihe cyose naba mfite ikibazo nubwo ntabagihari nubwo ntabo mfite uyu munsi ariko mu gihe cyose naba ngize ikibazo mpita ngaruka kuri za nama cyangwa se ngaruka kuri bya bitekerezo bampaga kugira ngo bimbere isoko yo kugira nimba hari aho jyewe nakoze nabi bimbere impamvu yo kugira icyo nkosora cyangwa se bimbere impamba yo gutuma hari icyo nge numva vuba icyo ni icya mbere icya kabiri ku byerekeye ubuzima byatumaga bambwira ko ubuzima akenshi na kenshi atari ubuzima burambuye mu gihe cy'ibyishimo ko hari uko mba ngomba kuba meze kandi no mu gihe cy'ibibazo ngo aho uko ngomba kuba meze ariko bidahinduye uwo ndiwe bishatse kuvuga iki aho dukomoka aho tuva hashobora kutubera navuga ngo inkingi ituma uyu munsi ibyo twita ibibazo biri kuza bigonga abantu bikagera naho bigera mu ngo bikagera mu bana uyu munsi ngo urasanga zirimo ugasanga umubyeyi afite abana batatu nabe abandi babiri sabe no kubiganiraho ubwabyo ari ikibazo no kubizana nabyo ubwabyo ari ikibazo ni ukuvuga ngo biracyava hahandi nk'uko ntabwo twigeze kwiga kubaho tuvuga tuganira n'ababyeyi bacu cyangwa se n'abavandimwe bacu ngo tubereke icyo turi gukora imiryango rero aho dukomoka usanga kenshi na kenshi bagira impact ku buzima bwacu kubera ko urakundana n'umuntu batamuzi ukaza ukamupresenta bakamwishimira umunsi wa mbere ejo bundi mukuru wawe cyangwa murumuna wawe bakajya bahurira mu buzima busanzwe cyangwa se nk'uko mwasohokana ejo bundi bakazamubonaho ikintu utigeze ubona aho kugira ngo bakikubwire ibyiza babikubwiye ukabyumva bishobora kukubyarira navuga ngo irindi iterambere mu myumvire ariko nanone ikibi ni uko bashobora kubikubwira wowe ukagira ngo ni wa muntu batishimiye kandi bakubwiza ukuri bishatse kuvuga iki bishatse kuvuga ngo buriya uko twazamutse aho dukomoka uko twagiye dukura uko twagiye tuzamuka uko twagiye tuganira n'ababyeyi uko twagiye tuganira n'abavandimwe uko twagiye tubensera muri gahunda zacu
wenda nimba ufite umukopine yego wenda ntibamwishimiye ariko icyo ureba no kuvuga ngo mufite intumbero mufite aho mugana icyo ushaka nuko ukora byose bishoboka cyangwa se nawe akora byose bishoboka kugira ngo nawe agaragaze cyafite cyanatuma nawe bavandimwe nawe babyeyi bamwisangamo cyangwa se bamwizera rero iyo hatabayeho ko aho dukomoka tubaho ubuzima navuga ngo ubucuti bwa hafi mbere yuko tuba bavandimwe cyangwa se mbere yuko batubera ababyeyi usanga kenshi na kenshi ibibazo byacu tugira uyu munsi iyo tubibabwiye bahita basubira muri ya mateka ya kera bakaba bagucyurira ibyo bita gucyurira no kukubwira ngo nta nubwo banakubwira bati ihangana ariko wenda twarabibonaga ariko wabigenza gutya usanga bakubwira tubundi wewe hariya uriya wamufataga wabonaga ari umuntu kandi mu byukuri wewe wenda wari warabibonye hari inshingano wihaye zafasha uwo muntu kugira ngo mugire icyo mugeraho muvuga ngo rero ibyo byose biva kuho twahereye yaba mu muryango aho dukomoka iyo utahubatse neza ku buryo hari igihe ntabwo bibujije ko hari igihe usanga ibyo ukora bitumvikana ariko iyo utabiteguye neza ku buryo bikorohera ko umubyeyi wawe ababyeyi bawe cyangwa se abavandimwe bawe nubashyira muri relasiyo zawe wubatse badahari bakungura inama aho kugira ngo baguhinde cyangwa se bagucyurire birakugora cyane kubera ko iyo ugiranye ikibazo n'uwo muri kumwe cyangwa mukundana usanga kenshi na kenshi wirwariza rimwe na rimwe ukagikemura nabi cyangwa se rimwe na rimwe ugahubuka ugakora ibintu bidakorwa cyangwa se rimwe na rimwe ukishyira muri gereza y'ibibazo icyari ikibazo kimwe kikaba ibibazo bibiri bikaba bitatu bikaba bine rero ni byiza ko dusubira inyuma ibibazo dufite uyu munsi akenshi na kenshi dukunda gushaka kubikemura duhereye hejuru cyangwa se ugasanga rimwe na rimwe turashaka kubikemura tubyitiriye abo twahuye nabo nyuma ariko kenshi na kenshi usanga ari nako twari tubayeho mu miryango yacu usanga kenshi na kenshi nimba utarabanye na nimba utaraganiraga n'ababyeyi wawe nimba abavandimwe bawe utarashoboraga nimba banumva nabi ibintu ngo bajyane muri sans ubereka ko ibintu ari byiza usanga no muri sosiyete iyo umuntu agize ikintu akubwira cyerekeye amahitamo yawe cyerekeye ubuzima bwawe usanga kenshi na kenshi mbere yuko wumva ko ari inama ari kukugira cyangwa se mbere yuko wumva ko ari ikintu kiza ari kukubwira ubanza ukireba ukavuga ngo umuntu akwinjiriye mu buzima mu by'ukuri kwinjira mu buzima k'umuntu twabigize nk'aho ari protection kubera ko twabigize ibintu iyo umuntu akubwiye ntabwo ushobora gutekereza ngo utekereze kubera icyo umuntu ambwiye ibi bintu utekereza ko uwo muntu ari kugukura mu byo wowe urimo ibyo rero ni ibintu kenshi na kenshi bituruka mu buto bwacu ni ibintu kenshi na kenshi bituruka mu miryango yacu ariko tukabyitiranya n'ibyo duhura nabyo umuntu murahura ukamugira inshuti yawe ukahita umumenamo amabanga yawe yose ejo bundi noneho akanaruta wa muvandimwe wawe akanaruta na wa mubyeyi wawe wakabaye kuko umubyeyi cyangwa se umuvandimwe ubundi uko byagakwiye kuba bimeze muri ubwo buvandimwe muri uko gusangira amaraso muri ubwo buvandimwe cyangwa se umubyeyi yakabaye ari umuntu uguhangayikira bya nyabyo guhangayikira umuntu bya nyabyo si uko ufata umuntu ukamushyira hariya ngo abe nyamwigendaho guhangayikira umuntu bya nyabyo ni uko ikimuteye impungenge nawe kigutera impungenge cyangwa se icyo atabonye mbere ukakibona mbere ugira uburyo bwo kukimubwira kugira ngo urinde imbere ye hazaza iki gihe rero usanga ababyeyi kenshi na kenshi tujya tubibona no mu makwe cyangwa se n'iyo muganira n'abana usanga ababyeyi bakunda gushyira ibintu bimeze nko gutega iminsi ku bana usanga ababyeyi bakunda igihe bagiye kugira inama usanga bakubwira ko intambwe uri gutera ujya imbere uri gusatira ibintu bibi bakubwira ko niko bigenda rwose uzakomere usanga kubera ko mutaganiriye usanga kenshi na kenshi ibyo bakubwira nta cyizere bafite cy'uko uzabibamo kandi ibyo ngibyo nawe iyo ubyumvishe cyangwa se nawe iyo ubitwaye ukuye na situation ugatekereza n'ibyo bakubwira ugira ngo koko bakubwiraga ko byacitse wowe ugashaka kutabyumva niyo mpamvu rero ni byiza ko dusuzuma aho tuva dusuzuma aho tuba ababyeyi bacu tugasuzuma abavandimwe bacu bidakuyeho ko kubera ko isi yaragiye irirukanka
ndeka mbyite gutyo ariko yirukanka nabantu uyu munsi abavandimwe abakaba abavandimwe haraho sanga mu miryango abakaba abavandimwe aribo bajujura aribo bakuvuga nabi hara mu miryango haraho sanga umubyeyi ariho ari uzenguruka avuga umukobwa cyangwa umuhungu we nkaho atari umwana we ugasanga mbese kubera maramuko cyangwa se kubera gacupa karyoshye cyangwa se kubera icyo ashaka ku bantu cyangwa se impamvu runaka ugasanga umubyeyi rwose abana be nta na hamwe ya presiya n'ikintu kimwe bize bakora ugasanga ibyo avuga bagezeho byose abyita ko ari we wabikoze ugasanga nta na hamwe avuga ko cyangwa se yitwara nkaho mwigeze kwicara wenda nk'umwana we at least ukamugira inama cyangwa se akugira inama kubera iki kubera ko kenshi twakuze ababyeyi bacu cyangwa se abakuru kenshi na kenshi twabafataga nk'abantu nk'abantu bakomeye kugeza ku rwego wasangaga umubyeyi akubwira ko kuri wewe ari imana urumva byari urwego rwo kugira ngo uwe byumubonaho cyangwa se ibyo wamubwira byose wigengesere ariko we kubera ko ari umuntu n'ubundi adafite ya capability cyangwa se bwa bushobozi bwo kuba ya ibyo akubwira yabiguhamo n'urugero niyo mpamvu usanga muri iki gihe mbere yuko turwana wenda n'ibyo duhura nabyo n'urubyiruko duhura narwo mbere yuko turwana n'ibibazo duhura nabyo mu rugo mbere yuko turwana na mikoro ibintu byose turwana nabyo uyu munsi usanga twikoreye ikintu cyanyamwigendaho kandi dufite aho tuvuka ugasanga cyangwa se twikoreye ikintu kimeze nko kuvuga ngo ubundi se ko nimenya ubundi ninde wanyinjirira mu buzima ibyo rero usanga ahanini birimo bya affectinga ubuzima bwacu cyangwa se bigira icyo bikora mu kwigomeka kandi rimwe na rimwe iyo umuntu yabibayemo ntabibemo neza ufasha urugero ufata urugero rw'umuryango kuko imiryango irahari imeze neza ababyeyi bameze neza batanga ingero ababyeyi batanga ibyo bashoboye kugira ngo abana babo batere imbere ababyeyi bahangayikira abana ababyeyi baganira abana babo baganira n'abana babo nk'abajama ku buryo umwana atatinya kukubwira ibyo yakoze byose cyangwa umujene atatinya kubwira ibyo yakoze byose ariko kandi hari n'ababyeyi usanga umuntu akomoka muri uwo muryango ariko uwo muryango ikintu cyose kikubayeho nk'ikibazo usanga ku ruhande rumwe kimeze nk'aho bari kugiserebura rero twige tusubize amaso inyuma turebe imiryango yacu nimba mu muryango wawe hari ubwo wigeze uba muri iyo situation cyangwa se nimba mu muryango wawe hari ubwo wigeze ubona ibintu bimeze gutyo uyu munsi nahawe kuvuga ngo okay ntago byagenze uko byagenze ariko bitangiriye kuri njyewe birashoboka ko hazaza no kuvuga ngo ntitukareba ababyeyi bacu nubwo batagihari cyangwa se nubwo bahari bashaje nubwo bahari cyangwa tubima uburenganzira kuri twebe ntitukareba ababyeyi bacu nkaho ntacyo bakoze ahubwo ibyo batabashije gukora twebwe duhera uyu munsi tubikora kugira ngo twuzuze aho ababyeyi bacu batabashije kuzuza rero nk'uko nababwiye ikiganiro ni Love and Life ni ikiganiro nk'uko mubyumva tuganira ku buzima nk'uko mubyumva tuganira ku bakuru abato nk'uko mubyumva kandi ni ikiganiro tuganira dushaka kujya navuga ngo mu mizi uyu munsi ntago iki kiganiro twagishyizeho kugira ngo tujye tugendera hejuru y'amagi reka mbyite gutyo iki kiganiro turashaka kujya tujya hasi mu mizi turebe ese ubundi ibitubona bishobora kuba biva hehe kuko kenshi na kenshi dushaka gukemurira ikibazo cyo hejuru kiri guteza izi divorce ikibazo kiri guteza uku kutaramba kw'inkundo ikibazo kiri guteza ubu businzi bw'urubyiruko ikibazo kiri guteza ibyo tubona byose bitagenda tugashaka kugifatirana nk'aho uyu munsi aribwo kibaye ariko wasubira inyuma mu nkomoko y'aho bakomoka ugasanga hari ibitaragenze neza ese ibitaragenze neza muri icyo gihe ku muntu uriho uyu munsi ufite iyo myaka ugeze muri icyo kigero cyo kuba yabona utwo dufaranga twe cyo kuba yashinga urwo rugo cyo kuba yaba mu rukundo ese dukwiye kuba tureba kuri ibyo ngibyo by'aho dukomoka cyangwa se turareba ibyo baduhaye bari bashoboye kuduha n'ibyo twebwe dushobora kuba twarabonye bitari ibyo dukwiye kuba duhindura kugira ngo ubuzima
bugende neza tureba kure iyo dutangira ubuzima kuva ku myaka yari yose ufite inshingano zo kuba kubaka igihugu mu buryo ushoboye ubwo ari bwo bwose bujyanye n'indangagaciro na kwisobanura rero nta mpamvu nimwe yatuma utagira uruhare mu kubaka igihugu cyawe nta mpamvu yatuma utagira uruhare mu kubaka isi kubera ko isi ari umuryango kandi ukabukomoka mu muryango ukaba nawe uzakora umuryango cyangwa se uzabaho kundi gufite uguhuriye n'umuryango niyo mpamvu nta muntu numwe muri twese udafite uruhare rwo kugira ngo izo nshingano zizagerweho rero muri aka kanya twari turi kuganira ku ruhare rwiza cyangwa rubi rwaho dukomoka ku muryango twakomeje tuvuga iyo wakuze ababyeyi bawe mutaganira cyangwa se mu muryango wawe bitameze neza kenshi na kenshi bikunda kukwafekta iyo ugeze mu myaka yawe iri imbere niho uzajya gusanga ugasanga umubyeyi ari kwigisha wenda umwana we ari kumukoresha homework cyangwa se ari kugira icyo aganiriza umwana we ugasanga aho kugira ngo amuganirize iby'uyu munsi bijyanye n'ibyo duhura nabyo ugasanga uri kumubwira ngo ngiye wese ko nta wingishije ngo nabona bimenye ubuse ko ntakoze ibisindiho ubuse ko njye ababyeyi banje ntacyo bampaye usindiho usanga kenshi na kenshi ayo magambo akomoka ku kuba twarabayeho nyine ubuzima usanga bumeze nkaho kenshi na kenshi aho kugira ngo uganire n'ababyeyi bawe cyangwa se aho kugira ngo uganire n'abavandimwe bawe usanga kenshi na kenshi uganira n'abantu bo hanze kandi rimwe na rimwe cyangwa se kenshi usanga abantu bo hanze muganira ariko mwamara gutandukana bikarangiriraho no kuvuga ngo rero nimbuzi ko haraho uba uganira ariko ukagira naho utaha ahafite agaciro cyane naho utaha kubera ko niho ushobora kwicara ugatekereza kugira icyo uhindura kuko ushobora gushaka guhindura ibyo wumva n'abantu bo hanze ukababura ariko abo mu rugo ugomba kugira uruhare rwo kugira ngo hagire igihinduka rero izo ngaruka cyangwa se uko kubaho kwaho dukomoka reka tukugire ahantu reka tubyite nahahise hacu ariko reka tuhagire ahantu hatuma dutekereza ngo ibyo tutabonye mu rugo cyangwa se ibyo tutabonye aho dukomoka ubwo ndavuga aho dukomoka gukomoka yaba mu muryango wacu yaba mu muryango wacu ushamikiyeho yaba aho dusangiye amaraso hari igihe usanga umuryango wose warabaye navuga ngo agaterera nzamba ariko hari n'igihe usanga uwo muryango wose ushyize hamwe ni ukuvuga ngo twebwe icyo dukora uyu munsi ntabwo ari uko tujya muri blame cyangwa se dutangira ku blaminga ababyeyi bacu cyangwa se abavandimwe bacu uyu munsi nimba uzi ko ufite imyaka yawe ikwemerera kugira icyo ukora nimba ufite imyaka ya 18 cyangwa se ufite imyaka yawe y'ubukure ni ukuvuga ngo ufite inshingano zabaye inshingano zawe kugira ngo ukore kuri aho ngaho hatagize icyo twakwita ngo hatagize icyo hakubyarira nk'umusaruro kugira ngo uyu munsi wowe uzahakoreshe ku bana bawe cyangwa se nawe ubwawe uhakoreshe ugire icyo uhindura kugira ngo nawe utazisanga abazagukomokaho turi kuganira nk'ibi ngibi cyangwa se bari kuganira nk'ibi ngibi tuganira ngo uruhare rwaho dukomoka mbese dufate iya mbere kugira ngo tugire icyo duhindura rero umurongo wacu tugiye kuwufungura turawufungura tuganira ku ngingo zitandukanye yaba igitekerezo yaba icyo wumvishe kikagufasha yaba se icyo ubona muri karitsiye yawe aho utuye yaba abo muwe muziranye icyo ubona kitagenda ndetse n'igitekerezo tugiye kuganira ku byerekeye aho dukomoka uruhare rwiza cyangwa rubi rw'aho dukomoka ku muryango w'iki gihe nimba aba umujene ushobora kujya mu bukwe bakamunagira indabyo undi akahita aza akamuterera ivi urugo rukarutangiriye aho ubwo ababyeyi nta na hamwe babaye mbese binjiye muri ibyo bintu ugasanga barabanje abajene barumvikanye bakoze bya bindi nimba ari bayido shawa bakoze ibintu byose ababyeyi ubwo ntago barabizamo ababyeyi bagatangira kubizamo bababwira ati dufite ubukwe iki n'iki kandi nabwo badashobora kubitangaho igitekerezo bagomba kuba bahita bajyana namwe muri iyo mihango ugasanga nyine ababyeyi b'iki gihe nabo rero ugasanga ibyateye nimba ari amafoto nimba ari iki ugasanga nabo nyine rwose bizihiwe nubwo yaba azi neza ko hari ikitagenda ugasanga rwose yabikenyereyeho ntashaka kubiganiraho ugasanga nyine arenjoyinga arabyina aranywa hanyuma ejo byaba ibibazo akavuga ngo nari mbizi ko bitaza ramba ni ukuvuga ngo rero uyu munsi aho dukomoka dukwiye kuba tuhakoresha nimba hatarabaye heza
dukomba kuba tuhakoresha kugira ngo twirinde ko hari abazabamo muri izo ngaruka mu gihe kiri imbere kandi nimba harabaye na heza dukwiye kuba tuhakoresha tureba uko uko ababyeyi bacu babayeho n'uko imiryango yacu yabayeho kugira ngo tuzahakoreshe no mu muryango yacu rero umurongo urafunguye ni 0788 24 93 0788 84 93 93. Iyo ni nimero ushobora kuduhamagaraho tugasangira ibitekerezo twibaza muri ese nibyo twibaza ikibazo kijya giti ese ikibazo n'urubyiruko cyangwa ikibazo n'ababyeyi basubiriyemo ubu ikibazo gihari kuri societe y'ibyo tubona yaba izingo zitaramba yaba ibyo tubona abajene babamo ya ese ikibazo n'ababyeyi ikibazo n'urubyiruko cyangwa se ikibazo n'ababyeyi cyangwa se gishobora kuba n'ikibazo ari bombi ku mpande zombi turaganira mu rongo wacu wafunguye kuri telefone ndabona afite umuntu isiwe fe manu halo mwiriwe neza mwiriwe neza manu mwitwa abandi muherereye he Chanceline merereye Kimironko yego Chanceline n'abundi kibazo ntabwo wavuga ngo kirikoze ngo cyakiri kubana yego Allô? Allô? Ndabona telefone ya Chanceline igize ikibazo turakomeza kubakira ku murongo wa telefone 0788 2034 93 dukomeza kuganira ku ngingo yacu ijyanye naho dukomoka ese uruhare rwiza cyangwa se rubirwaho dukomoka ku muryango w'iki gihe cyangwa se n'ikibazo kigira kiti ese ikibazo ni urubyiruko cyangwa ikibazo ni ababyeyi turabakira kuri telefone dufite umuntu isiwe fe malo alo mwiriwe mwitwa abandi muherereye he mwitwa Vedaste muherereye i Karongi yego Vedaste ibyo nsanganyamatsiko murimo kuganiraho yego ntabwo ikibazo ari ababyeyi yego ikibazo ni urubyiruko rw'uyu munsi rwanze kwakira ubuzima burugezemo yego nashaka ibigezweho kandi twagakwiriye gusiga ibyarangiye ugatekereza iby'ubu ngubu cyangwa se ugatekereza ibyo wari ugiye gukora none se Veda ubona muri iki gihe hatariho ikibazo cy'uko ababyeyi bafite ubwoba cyangwa se kwitinya ngo bavuga bati turamutse tumubwiye tumubujije iki turahita tumubura cyangwa turahita arahita yivumbura oya umubyeyi ntago ari we kibazo yego nguvuga ngo umubyeyi iyo yawe aba yakoze inshingano zo kurera umwana ntago aba yakoze cyo kureba mu mutima w'umwana yego ubwo rero icyo nabona ni uko sosiyete nyarwanda yakicara ikaganiriza ku rubyiruko rw'iki gihe yamara gutekereza ku rubyiruko rugezweho ikareba mbese imyitwarire yarwo ikabasha kujya ibigisha kugira ngo nyine ejo bazubake umuryango uramye none se Veda ubona kuganira byahera hehe byahera mu muryango ni umujene ugomba kwegera ababyeyi cyangwa n'ababyeyi bagomba kwicaza umujene bakaganira niwa ngo urabona hariho imiryango myinshi cyane igomba kuganiriza urubyiruko yego ugomba kuganiriza kubera yuko igihe cyamaze kururenga babona bagomba kugendana n'ibigezweho kandi bo yaramaze kubarenga yego akaba ariyo mpamvu se ushobora gusanga umujene nkawe Vedaste urubatse ntabwo nubatse uracyari umujene ariko hari abo mbibonaho ingo z'iki gihe zitakira yego ukaba ubona se impamvu babana ntibarambe ari uko bafata ibyemezo mbere y'uko kuganira ugasanga bafashe ibyemezo atabanje no kuganiriza n'ababyeyi we akahita aza cyangwa se akempoza n'ibyo ababyeyi bari kumubwira ni ukuvuga ngo ntabwo yumve inama z'ababyeyi yego ubwo ni yamara kutumva inama z'ababyeyi yego wumva ko nawe agiye gushaka nyine nk'undi nk'uma karunaka yego yaba yari yaramaze gutekerezaho yego donc abaho kwigana ubuzima bw'abandi kandi utabanje kureba amikoro yawe nicyo cyagiye kiba cyaramaze kukurenga rero wowe uba ugiye kwinjiramo cyaramaze kukurenga yego kandi kwinjira mu bintu byakurenze ntabwo rwose byarangira utaguye mu mwobo
ubwo rero impamvu ni naho harimo guturuka impunyinshi z'abantu bakiri batoya muzazishoze murebe ahubwo mubikorera ubuvugizi. Yego, urakoze cyane Vedaste. Uhamagaye uri Karongi, abantu b'i Karongi rwose ujye ubabwira kuri Love and Life ikiganiro ucyumva ute Vedaste? Numva neza, ariko muzakora ubuvugizi rwose murebe amesiteri zishinzwe urubyiruko rwose rubigishe kuko ibyo rurimo ntabwo ari. Yego, ni ukuvuga ngo dushyireho ubukangurambaga bwinshi bubwira urubyiruko ko rukwiye kuba rugaruka hasi ku isoko rukaganira n'ababyeyi rukamenya icyo nk'umugani w'ikinyarwanda uvuga ngo utaganiriye na se ntamenya icyo sekuru yasize avuze. Urakoze cyane rwose mubyeyi. Yego, yego, urakoze nawe Vedaste guhamagara ku Isibo FM. Yes, we are Vedaste rero nuko abyumva bitewe nuko urubyiruko abonawe ikibazo kiri ku rubyiruko kubera ko urubyiruko rumeze nkaho rwigometse ku miryango cyangwa se ku babyeyi usanga urubyiruko rushaka ko ababyeyi bahita badopta cyangwa se babona neza binjira neza mu byo bo bateguye rimwe na rimwe usanga bateguye bijyanye wenda n'irari cyangwa se bijyanye nuko nibyo babonye ku bandi dore ko muri iki gihe byateye ibintu byo kumena amabanga icyari ibanga ry'umuntu ugasanga kuri social media birasakaye ugasanga umuntu agiye kuri social media avuze ko mu bukwe yakoresheje miliyoni ijana ugasanga undi yagiyeho ati ngiye mu bukwe bwanjye tinagodesheje indege undi ati ngiye mu bukwe bwanjye uti umuntu wanyambitse yaciye udufaranga duke ya miliyoni 20 mbese ugasanga hari uburyo bwinshi bwo gutuma wowe utekereza kugira icyo ukora bigushyira muri probabilite nini yo gutakaza ibintu byinshi kubera ko ubuzima busa nkaho ari competition. Ni ukuvuga ngo rero urubyiruko rukwiye nk'uko Vedaste bivuga gusubira inyuma rukareba aho ruturuka amikoro cyangwa se icyo rushoboye kugira ngo ruzamuke neza rwirinde kuzavuga iyo mbimenya mu myaka yabo iri imbere. Telefoni ni yayindi ni 0788 2034 93. Turakomeza kubakira tuganira kuri iyo ngingo ivuga ku byerekeye uruhare rwiza cyangwa rubi rw'aho dukomoka ku muryango uyu munsi cyangwa se ikibazo kigira kiti ese ikibazo ni urubyiruko cyangwa ikibazo ni ababyeyi. Dukomeze kungurana ibitekerezo mbere yuko tuza gusoza tubona inama. Mfite umuntu kuri telefoni. Isibo FM, alo? Alo, Isibo FM? Alo? Uyu ndabona telefoni ye itameze neza. Turakomeza kubakira kuri 98.7 dukomeza kuganira kuri iyi ngingo y'uyu munsi aho tuvuga uruhare rw'aho dukomoka ku muryango twubatse uyu munsi cyangwa se ikibazo kigira kiti ese ikibazo ni urubyiruko cyangwa ikibazo ni ababyeyi. Ubwo turavuga ku byerekeye imyitwarire tubona aho urubyiruko rukomeje kwishora mu businzi ugasanga urubyiruko rwishora mu busambanyi ugasanga abana batoya baratwita inda zitateganyijwe ugasanga muri sosiyete igihangayikishijwe kurusha ibindi nuko usanga kwifata bisa nkaho mbese ari ihurizo rikomeye ugasanga urubyiruko muri iki gihe nta n'uwo rushaka kugisha inama urasanga umuntu ibyo abamo abyita ko ari ubuzima bwe washaka no kumugira inama rimwe na rimwe akakubwira ngo winjirira mu buzima ariko kandi wasubiza amaso inyuma ugasanga imiryango rimwe na rimwe aho dukomoka ababyeyi bacu cyangwa se uko twabayeho mu miryango ntabwo twize tubiganiraho. Dufite umuntu kuri telefoni. Isibo FM, alo? Alo, Isibo FM? Alo. Mwiriwe, mwitwa bande, muherereye he? Nitwa Jackson, mwiriwe mu karere ka Bugesera. Jackson, mu karere ka Bugesera, umeze neza? Umeze neza. Tubwire kuri iyi ngingo nimba wadukurikiye. Cyane ino ngingo ndabona ibyo ngibyo by'ubwo. Alo Jackson? Bishobora mu bintu nk'ibyo. Yego. Cyane ngenda mbona n'ababyeyi babigiramo uruhare. Yego, watubwira gute? Kuko ababyeyi ntibakiganiriza abana babo urabona wenda na kera hari ukuntu umubyeyi yaganirizaga umwana yego akamuha impanuro z'umubyeyi ariko ubu ngubu umwana asigaye agenda akaza na saa yine za nijoro yego umubyeyi ntihagire ikintu amugira ugasanga niwe ubishyigikiye yego. Hello Jackson?
nimunda vuga ati ni gute umwana atawe kirara ataha ninjoro gasanga mu mwaka mushyigikiye yego ugasanga nakina mu gihe abibona nakagoro bakabaga ngo kababyeyi yego bajyanaga yo umwana cyangwa se bakamuganiraho bakabivugana bakaba bamuhanira mu bantu bakuru ariko ngo niki ntabwo bakibikora nekereza ko akagoro bakababyeyi ngubu kahindutse kubera ko usanga ababyeyi bahuye aho kugira ngo baganire ku bibazo byugarije umuryango ugasanga bivugiye story wenda z'ibyo babonye muri filime ugasanga nyine izo story zitwaye umwanya munini bakaza kwibuka kuganira ku kibazo ari uko bagiye gutandukana ikibazo kiri ku babyeyi ya ikibazo kiri ku babyeyi bakwiye kuba baganiriza abana babo bakiri bato nubwo umwana hari icyo ababyeyi bibwira ati umwana yivumbura cyangwa atumva ariko buriya iyo waganiriye n'umuntu nubwo yakora ibintu yakwirengagije ababitekereza nawe uramukangara yego uramukangara nawe kuburyo yagiye kubikora avuga ati warambujeje yego yego nabeho yigenze kandi afite ababyeyi cyane ya urakoze cyane Jackson abantu ba Bugesera nizere ko mukurikira Love and Life umunsi ku munsi turayikurikira neza cyane ahubwo turanabakunda cyane murakoze cyane nizere kandi ko ufite umuryango aya ngende ni umunyeshuri ntabwo ndiga rwose Jackson ikomeza wige ibintu byawe bishyire ku murongo nizere ko uzaba umwe mu bazahindura ibyo byose tuba tuganiraho bitagenda kabisa reka nsuhuze abanyeshuri twigana hano ku kigo cya Jesse Ruhindo Jesse Ruhindo urabasuhuje natwe turabasuhuje ikiganiro muri Love and Life ubabwire ko tubasuhuje difodara abasuhuje rwose mu kiganiro Love and Life kandi bajye bashyira urushinge kuri radiyo batwumva batukurikira bizabafasha arakoze cyane Jackson uduhamagaye i Bugesera n'abandi turakomeza kubakira tuganira kuri iyi ngingo ivuga ku uruhare rwiza cyangwa rubi rw'aho dukomoka ku muryango ikibazo kigira kiti ese ikibazo ni urubyiruko cyangwa ni ababyeyi twakira umuntu kuri telefone isimu ifema no alo mwitwa bande muherereye he alo wii turabumva ndakumva neza icyo kiganiro yego nicyo nifunguye FM mpitanyumva yego ariko urubyiruko rw'iki gihe ntabwo warugira inama ntabwo warugira inama kubera iki ugiye kumugira inama kubwira nabi none urebe ko nawe ukorere Kigali urebe urubyiruko umuco wa kera waracitse nta mwana wagenzaga saa kumi n'ebyiri ataragera mu rugo abandi bagezana mu gitondo bavuye mu bimasoro cyangwa babasohokanye harya wambwiye ko witwa nde Iradukunda Mabure ndashaka kukubaza none nta hantu uzi usanga ababyeyi bakubitana imigeri n'abana babo bamwe bavuye mu kimasoro abandi bavuye mu gisope nimakorera saha y'i Kigali nanjye ko uzarebe n'ubu ngubu ugiye ku gisimetura atanu wikendi yatangiye yego urebe urubyiruko ruhari yego ni ukuvuga ngo icyo ndi kukubwira hari ibintu kuba urwo rubyiruko yego ruri kwiyandarika ariko hari kuba n'ababyeyi rimwe na rimwe ingero z'ababyeyi ku rubyiruko nazo ziri kugorana zirimo kugorana abana b'ubu ngubu rero babyirukiye umwana ageza ku myaka cumi n'enga afite taci yaramuraruye rero ajya kuri WhatsApp akahahurira n'abandi none se ntabwo urabona abana afite iyo taci ugasanga ari kumwe n'umubyeyi we bari gusangira ibiri guca kuri social media ubwo rero ikibazo ntabwo kikiri urubyiruko rw'ubu ikibazo kiri no ku babyeyi bajyana n'urubyiruko rw'ubu kandi babona ruri kugwa mu mwobo ni ukuvuga ngo wowe icyo wabaha nk'inama ni iki nkawe njyewe inama nabagira rero ni ukuva mu noza mu busambanyi yego kwishora mu busambanyi no kuba mu biyobyabwenge kuko buriya kimwe mu bintu bituma urubyiruko rwishora mu busambanyi
n'ibiyobyabwenge birimo yamaze gushyiramo agacupa ke yumva yabaye umuntu w'umugabo yabona umukobwa kumva rwose agomba kuba agira icyo akora kandi rimwe na rimwe adatekereje n'ingaruka zirimo rero ubwo rero nawe ahuri ube intumwa ya rubanda ube intumwa y'igihugu ube n'intumwa y'ikiganiro cyacu ujye udufasha nanjye ndabakunda natwe turabakunda mu karere ka Ruhango ariko nkorera Kigali yee natwe turabakunda cyane ujye ubwira abantu rwose kuwa gatandatu kuva saa mbiri n'igice kugeza saa yine no kuwa mbere saa yine kugeza saa tanu urushinge rugero ruba ruri ku isibo bumve ikiganiro gihindura ubuzima urakoze cyane rwose kandi nizere ko dukomeza kuba turi kumwe ariko mukorera hehe dukorera hano Rwandex rwose aho ugeze hano Rwandex hari hano muri hopo we oya hano Rwandex hari hano ari station rwose izamuka ijya kwa Gitwaza imbere yaho hari etage y'umweri hari niho dukorera ndahaza aho ngaho yee rimwe nuhanyura rwose uzaze kudusura nugera mu mujyi wa Kigali buri uzaza udusuhuze rwose urebe n'ukuntu tuba turi kuvuga mukatwumva na ba Brian yo muvandimwe wacu uturuka Minongwe DJ Brian bujya no Minongwe ajya kubasura kaka namwe bese kuri radio Rwanda bamusereza barugamba DJ Brian tuzamugeje gusura abantu b'intongwe urakoze rero kuda agoza mbango bakwasuhuza rwose DJ Brian urakoze kuba ukurikiye ikiganiro kandi urushinge rwawe niko ave ku isibo 98 n'ibice 7 FM ubusambanyi buri iki gihe cyangwa abangavu batenda rero nibo bishoramo ugomba rero kuba uwa mbere mu kurwanya ubwo busambanyi kugira ngo tugire igihugu kizira inda zitateganyijwe igihugu kigira urubyiruko rumeze neza wakoze cyane guhamagara mu kiganiro Love and Life na ubutaha ikiganiro Love and Life turi kumwe na D4D ni ikiganiro kiganira ku buzima ikiganiro cyagiriwe kugira ngo kivane urubyiruko ku ntambwe imwe kugeza ku yindi ni ikiganiro kandi tuganira ku bakundana ikiganiro tuganira ku byerekeye gushaka ndetse n'ingo z'iki gihe ni ikiganiro tuganira kuri topics zitandukanye zuba ku buzima topic wagenderaho kugira ngo ubuzima bwawe bumere neza muri aka kanya rero turi kwakira telefoni zanyu ariko ndabona umuntu kuri reka nakira umuntu ku murongo isibo FM aro mwiriwe neza mwitwa bande muherereye he sinzi ndumva uri kuvugira kure wakwegera telefoni neza kugira ngo tukumve afite ikibazo kuri telefone ibintu byo kuva mu ntara ukajya mu yindi n'amaguru uko bitakunda ibi bintu ntabwo bibaho ntabwo bitwika ibintu nsanze hakurya iyi ngiyi ntibibaho wagiye usanga jamu yuzuye isi yose twaganiraga rero nk'uko bisanzwe urabizi iki ni ikiganiro cy'urukundo ni ikiganiro cy'urubyiruko ni ikiganiro cy'abashakanye twari kuri topic ivuga ngo uruhare rwiza cyangwa rubi rw'aho dukomoka ku miryango y'iki gihe ufite umuryango abajene bari gushinga ingo wareba ukuntu umuntu bamunagira ururabyo bagahita batera ivi imiryango ntibaye involved ariko noneho imiryango ikazaza kugeramo ugasanga noneho bibaye isosi ugasanga ababyeyi bakubwiye ko ibyo wari wagiyemo n'ubundi batabibonaga ugasanga mbese bibaye intambara hakaba hari ikibazo muri ese n'ibyo twaganiriyeho kivuga kiti ese ikibazo ni urubyiruko cyangwa ikibazo ni ababyeyi ubwo urakira icyo tubwira kuri ibyo bintu bibiri birambabaje kubanje ikiganiro kirangiye nicyo gihe cyane ariko koresha igihe cyawe neza ndase ku ntego yego reka mere nk'uri gukora elevator pitch yego so iyi topic ni nini cyane yego kuko ikintu cya mbere tugomba kumenya mu mateka cyangwa se mu muryango nta muntu uri kimeza umuntu agira aturuka kandi ibyo dukora byose bihatswe cyane n'ibyatugize mu buto bwacu kuko ibyatugize mu buto bwacu nibyo byatubumbye nibyo byatugize abo turibo
kandi hari imigani ya Kinyarwanda ibigaragaza ivuga ngo imfizi byaruko ibyagiye isoko isuka igira isoko nta yimanye nakabara. So ikibazo rero gihari ni ikingiki mu bintu tubona uyu munsi wa none yaba ari uburyo abantu basigaye batwara imibanire yabo nabo bagiye kubana, yaba ari uburyo abantu batwara umuryango bihabanye n'ibya mbere, kuko ibya mbere byari bishingiye cyane ku muryango. Umuryango wari izingiro n'ipfundo ry'ibintu byose. Ariko iterambere turimo turajyamo cyangwa iterambere tugezemo ryahinduye ibintu ribikura ku muryango ribishyira ku kwirebaho. Ibyo ndabivugana. Nimba umuntu yaravukiye mu muryango ukennye, yego, akaba mu muryango w'ababyeyi batize, yego, wenda rimwe bakamurihira kiga cyangwa usundi bakamujugunya akakirwa n'abagira neza, hari imiryango mpuzamahanga yagiriye abantu, hari n'abandi bagiye biga mu buryo bugiye butandukanye. Byane twavuze ngo nta yimanye nakabara cyangwa se imfizi byaruko ibyagiye, icyo uha umwana, icyo umubibamo, n'icyo usarura. Yego. Hari impinduka ziri kuba muri sosiyete zatumye ba bantu bize, reka tubyite generation nshya yize, yarwanye no kwigira. Yego. Noneho bihurirana n'uko ababyeyi batumvaga umumaro wo kubitaho no kubibamo imbuto nziza mu bwana bwabo, cyangwa se bihura n'ibikomere nabo ubwabo bari bifitemo. Yego. Bituma batabasha kugira gute kubaha ibyo bari bakwiye kubaha. Noneho abana bakura na vide, icyo twakwita vide, bakura bafite byinshi babura mu marangamutima. Bashobora kuba barabonaga ibyo kurya ariko mu marangamutima nta connection, nta guhuza, nta rwa rukundo rw'umwana n'umubyeyi ruhari, rwaracitse. Ikindi kintu cya kabiri gishoboka nuko hari ababyeyi bakomerekeje abana, yego, kandi bakaba batabisabira imbabazi kuko bafite cya kintu cy'inarige cy'uko ari ababyeyi. So ibyo bintu rero byatumye ba bantu barwana no kwigira, yego, no kwiyambura ababyeyi. None bamaze kwiga, bamaze kuminuza, batangiye kugira utuzi twiza, batangiye gutunga amamodoka n'ibipangu n'ubuzima bw'i Kigali cyangwa no mu yindi mijyi, barigaragambye. So kwigaragambya hagati yabo n'ababyeyi habamo gap. Yego. Ababyeyi bafata abana nkaho bazi ibintu byose. Yego. Kandi mu by'ukuri nta mwana ucuka. Yego. Nta mwana ucuka, ariko ababyeyi bafasha abana nkaho bazi ibintu byose ku buzima bw'imyororokere, bazi byose ku mibanire y'umugore n'umugabo, bazi byose ku bijyanye n'amabanga y'abashakanye. Yego. Bya bindi byose byakorwaga mu muryango ntagiye kujyamo kubera igihe cyacu n'igihe nziye. Yego. Bibura inzira. Ababyeyi bibona nk'abantu baciriritse cyangwa bari hasi. Yego. Noneho abana nabo na ya gap irimo cyangwa se ya vide irimo, babura aho bafatira basanga ababyeyi. Yego. Nkuko nabivuze harimo n'abafite ibikomere. Yego. Noneho rubura gica. Bigenda gute rero? Ababyeyi babona abana nk'abantu bo mu birere biriya. Yego. Bakajya bababona nyine babagenera ibyo babagenera cyangwa se rimwe namwe ntibanabibagenere, babahamagara bakavuga nta mwanya mfite. Ni busy. None se dedore, ntabwo ujya ubona muri sosiyete y'Inyarwanda cyangwa na sosiyete y'isi ikibazo cy'abantu bize, baminuje bafite bize kabisa amashuri ashoboka, ariko bameze nk'abana. Urabona mu ishuri, urabyibuka muri za primary twiga, wasangaga hari abantu bihinga bakaraza n'amaguru mu ibasa, ariko hakaba hari n'undi mwana ufata igitabo akagisoma kigahita kijya mu mutwe. Uwo mwana wasomaga igitabo kigahita kijya mu mutwe, mu by'ukuri yabagaze ibyanditse muri cya gitabo ko yabiporotse, ariko mu mutwe we nta kintu kirimo. Yego. Kandi impapuro akazibona nziza. Yego. Ubu ntidufite ababyeyi bashobora kuba barabaye successful, barabonye ayo mashuri, barabonye ibyo byose, barabaye successful mu buzima, barabonye n'ayo mafaranga, ariko mu mutwe ari vide ku byerekeye ibyo. Birashoboka cyane, ariko wibuke ko nk'uko nabivuze vide nini hari ni amarangamutima. Yego. Kandi amarangamutima agize igice kinini cyabo turibo. Yego. Sibyo? Agenga ibyiyumviro byacu, agenga uko duhitamo, amahitamo dukora. Yego. Agenga ibintu byose. Rero iyo umubyeyi yabuze mu buzima bw'umwana akiri muto, haba hari ikibazo. Yego. Nge niho ahantu hanini navuga. Noneho ikindi, inyuguti ni inyuguti. Yego. Ubwenge bwinshi butagira umutima, reka mbivuge gutyo. Ubumenyi bwinshi, reka ne kubyita ubwenge. Ubwenge ni ikindi kintu.
ubumenyi bwinshi zanyu bw'inyishi butagira umutima butagira amaranga mutima butagira ya attachment yo mu muryango nta kintu bumaze niyo mpamvu dufite ibyihebe byinshi niyo mpamvu dufite abasinzi n'abantu bishwe n'ibiyobyabwenge benshi niyo mpamvu dufite abantu polisi ibwira ngo nufatwa wanyoye uzashyirirwaho ibihano binibi kandi bakarenga bakabikora kubera iki cya kintu cyapfuye guhera mu bwana no kuvuga ngo nkurikije ibyo uri kuvuga wowe ikibazo urakibona cyane kiri hariya hasi hasi hari ikintu hari ikinogo kitabaye kiri ku affecting urubyiruko uyu munsi ndetse n'ingo kuko iyo uvuze urubyiruko nirwo ruvamo abagabo b'ejo nirwo havuyemo inkundo usanga mbese no kurya abana niho havamo n'ababyeyi ababyeyi babiteguye n'abatabiteguye usanga byose biva aho ngaho so nkibaza nimba ikibazo kiri kuva aho ngaho n'urubyiruko rw'uyu munsi rukaba rwarafashe cya kibazo nka machine gun yo kurwanya mbese njyewe nibambaza impamvu ndi gusinda ni mu rugo noneho byatangiye no gufata n'abana bo ku mihanda iyo bari kubabaza usanga bari kuvuga ko mama yagwanaga na papa ugasanga ikibazo ni mama na papa noneho niyo mpamvu ari ku muhanda ubona uyu munsi nitujya muri uwo mukino wa urubyiruko n'ababyeyi injangwe n'imbeba biraza kubyara iki so icyo mbona dukwiye kwemera ko icyo kinogo gihari iyo umenye ko ahantu hari ikinogo ntabwo utangira kujya impaka n'uwagishyizemo yego ahubwo iyo uzi ubwenge urwana no kugihunga reka noneho ubwo tubigarure kuri bene ubwite yego hari umuntu umwe wavuze ngo nimba waravutse uri umukene si ikosa ryawe yego ariko nupfa uri umukene ni ikosa ryawe bizaba ari ikosa ryawe ibyo byo ntabwo ari ikosa gusa ubu uyu munsi rero reka tuvane noneho ikibazo mu mukino w'injangwe n'imbeba yego tubwire urubyiruko tubwire ama young couples cyangwa se abantu bubatse ingo zikiri ntoya ko ibyo utamenye utabwiwe n'ababyeyi n'inshuti zawe n'ababandi b'umuryango bagomba kubiguha yego ntabwo ari ikosa ryawe kuba utarabimenye ariko noneho nukomeza kugendera muri ibyo ukubaka nta makuru ufite ukajya mu rukundo wishoye ukajya urya abantu uko ubonye mbese ibyo ubonye byose ukahuranya wabona amafaranga ugasara ntuzi gusigama ntuzi kwemvesitisa ntuzi kugira gute ntuzavuga uti ntibabinyigishije ubu ngubu hari uburyo bwinshi bwo kwiga no kugira ubumenyi sibyo niyo mpamvu n'ibi biganiro biriho sohoka uve kuri televiziyo uve mu mavideo uve mu nzenya zaba kuri tiktok n'ahandi koresha interinete koresha ubumenyi buhari koresha ibiganiro byiza nk'ibi bihari ugira ubumenyi bw'ibyo ukeneye kumenya kuko nibyo ubushize twahoze tuvuga twebwe mu gihe cyacu wajya abantu kera cyane ariko mu myaka 10-15 20 ishize ninde wari kugisha inama niho wari gukura ibiganiro nk'ibi niho wari kubona abantu umwe babiri batatu bane batanu bahangayikiye urubyiruko bahangayikiye ingo bahangayikiye imiryango bakajya kuri za yutube bakajya kuri radiyo bakajya ku mateleviziyo bakavuga ibintu by'umuryango reka mbabwire nimba muzi ubwenge nimufate umwanya muhere ku byo mubona mugabanye umwanya w'inzenya na entertainment ahubwo mushyire umutima wanyu mu kwiga mu kwihaza muri bya bindi mubona mufitemo gapu yaba ari iby'amafaranga iby'uburere bw'abana iby'imibanire y'abashakanye iby'amabanga y'abashakanye n'ibindi ni ukuvuga ngo urubyiruko ruhindure amafaranga yo kunywera ntawubyanze amafaranga yo kunywera bayanywere cyangwa bagire gute ariko babe bateganya ubundi njyewe ubundi ndakora ikindi mu bice dore ukuntu bimeze njyewe uyu munsi ndi igiteranyo cyangwa icyegeranyo cya njyewe wo mu myaka 5 ishize n'inshuti nari mfite mu myaka 5 ishize n'ibyo nari nshyizeho umutima mu myaka 5 ishize yego so nimba ushaka rero ko ugira rezilita zitandukanye n'izo ufite uyu munsi ahantu uri uyu munsi ukaba utahishimiye hindura uburyo ufite amahitamo yo kongera kuri setinga reka mbyite gutyo yo kongera guhitamo bundi bushyashya inshuti
ibyo ushiraho umutima ibyo umara umwanya ureba ibyo ujyamo ibyo uha umwanya ibyo uha igihe nyuma y'akazi cyangwa utagafite yego bihindure ushira umutima ku byo ubona ukeneye mu buzima bwawe ufitemo gap none haba ari ibyo wiyubakamo ikiza gihari nuko ufite aba mentors nuko ufite abantu bakuherekeza muri urwo rugendo yaba ari umumenyanye umwe kuri umwe cyangwa arabo wakurikira ku mbuga nkoranyambuga mbaga bakakubera nk'abarimu b'ubuzima kandi birashoboka twiba ku mbuga nkoranyambaga tureba ibyo agatwiko tureba ibintu bidafite umuntu wahigira ibindi bintu byiza byahindura ubuzima ngira ngo mbabwire ko no mu gihe turi kuganira na Dieudonné mu murongo wacyafunguye 07/08/2034/93 ushaka kugira icyo ubaza ku byo tumaze kuganira na Dieudonné ndetse n'ibyo twavuze mbere ndizera neza ko dukurikiwe n'abantu benshi mwatubaza ibibazo mwaduha ibitekerezo kugira ngo twese dufatanye nyiyonka tuzamure imyumvire y'urubyiruko tuzamure imyumvire ya couples tuzamure imyumvire y'abashakanye n'abari mu rukundo urukundo rushobora kuba rumaze isaha imwe ariko rufite intumbero buriya urukundo rwatangiye rushobora kuguha icyerekezo cy'ejo hazaza bitewe nawe turacyakomeza kuganira na Dieudonné none yes ku kibazo turi kwibaza cyuko tumaze kubona umaze kudusobanurira uko byumva ku muryango uko byumva ndetse no kuri ku rubyiruko uko byumva ese ari urubyiruko ari n'ababyeyi kubera ko uyu munsi hari ikintu bita reka tubaze twakiriye umuntu kuri telefone twumve yego isiwe filmalo yagurutse turacyabakira ku murongo wa telefone 07/08/2034/93 Dieudonné nakubazaga tumaze kubona ko ikibazo kirahari uko bigaragara ikibazo kiri ku muryango aho dukomoka yes ariko ikibazo kiri no ku rubyiruko yego ruri kwitwaza ibyo ababyeyi nabo bakitwaza mu rubyiruko ntirwumva kuri wowe iyi game cyangwa iyi fayishanwa iri kuba hagati y'urubyiruko n'ababyeyi ubona ari inde muri abo bantu babiri bigiza nkana ninde ukwiye kuba ashyira agati uretse tuba twakira umuntu kuri telefoni ndarangiza iyo nteruro yego isiwe femalo hano mwiriwe neza muri kuvuga buhoro muraryamye telefone sinzi ikibazo ifite nakubazaga ninde muri abo babiri uri busabwe muri aka kanya gushyira agapira hasi tugakomeza umukino so nuko nabikubwiye uyu mwanya wa none aha turebe nimba ababyeyi bacu batari abakire si ikosa ryacu yego ariko nidupfa turi abakene bizaba ari ikosa ryacu ni nayo mpamvu uyu munsi hariho ikintu bita kwihiringa kugigira kwihiringa urumva so ibyo bintu tubikora kugira ngo kuko iyo twibutse aho twavuye tukibuka aho twarerewe n'uko twakuze ntitwifuza icya mbere kuba twe twakongera kubaho muri ubwo buzima ntitunifuza ko hari udukomokaho wabaho ubwo buzima niyo mpamvu dukora iyo bwabaga kugira ngo abana bacu tubaho ubuzima bwiza twa ababyeyi batagize gute bataduhaye noneho reka tugaruke kuri iki kibazo mbajije kiri ingenzi nakubwiye ngo hari icyuho yego kandi icyo cyuho ntawahakanye ko kiriho yego ninde uri kubihomberamo yego ni njyewe ubu ngubu ni njye rubyiruko yego njye rero uri kubihomberamo nkwiye kwicara nkakora isuzuma yego nkareba ibintu byose mbona mbura mu buzima bwanjye none se ko ntabihawe bigende gute ntabwo ikibazo ariko ntabihawe yego ikibazo nkwiye kwibaza ese nabibona yego nabibona ku buntu cyangwa byansaba kubitangaho ikiguzi cyose kugira ngo mbishyikire yego reba ukuntu abantu bagira bashaka ibibanza kugira ngo ntagire akantu kitwa agataka kamwanditseho kubera iki ababyeyi bacu ntibaduhaye amasambu none se Dieudonné uvuze wenda ku masambu nibyo wenda ababyeyi bacu ntibaduhaye ibyiza turi gushakisha ubuzima dushaka ukuntu twabona ayo masambu nta rubyiruko ruri kubona agasambu ako gasambu akaba wenda arihirinze abonye ako gasambu ako gasambu kakamujyana kure kaya myumvire yari akeneye kukuba ku babyeyi nicyo nshaka kukubwira ni byiza gushaka ubutunzi ni byiza no gushaka imibereho n'ubuzima bwiza bw'abadukomokaho yewe no kubaka igitinyiro n'ubukaka sibyo kuko ngo umukene ntagire ijambo
usanga nyine dushaka kugira rya jambo twimwe mu bwana n'ahandi ariko tukibagirwa iby'ingenzi iby'ingenzi rero ni ibihe bwaburere bavuga ngo burutu buvuke tutahawe n'ababyeyi dukwiye kwicara tukibaza ngo uburere nagakwiye kuba narahawe ntabonye n'ubuye erega ntitunirengagize ko ari abantu batagize umugisha wo kugira ababyeyi kandi batabihisemo urugero nk'abantu bambo ababyeyi na genocide n'imiryango ya nitubwa yose yatangagwa bwa burere yose yatikiye muri genocide abantu akabara sigari banyakamwe bari abantu nago turi babwire ngo mwakawe mwarabihawe none ntimwabibonye ahubwo igihari n'ukwicaruke ugakore evaluation kavuga uti ni ibiki bibura mu buzima bwanjye haba hari uwabigize mu ruhare cyangwa wabigize mu ruhare noneho bya bintu nabibonane rewe uyu munsi wa none umuntu ariga primaire akiga secondaire akiga kaminuza masters akakomeza doctora umuntu ikintu cyose ashyizeho umutima aragikora aragishyikira none binaniza icyo abantu kugenda bakamenya indangagaciro z'umuryango n'ubuzima nyabwo bakwiye kubaho kugira ngo twitonde byari naoze mvuga byo mu myaka itanu iri imbere uwo nzabaye mu myaka itanu iri imbere ngomba kumutegura uyu munsi njye noneho ngomba kuba urugero rwiza n'umubyeyi mwiza n'urugero rwiza rw'abandeberaho batarashaka n'umubyeyi mwiza w'abana banjye kugira ngo noneho byabe ntahawe ntangire kubiberekera kuko ubu noneho bo baramfite kandi noneho mfite wa mutima wo kugira gute wo kubikurikira nkabishyikira ni ukuvuga ngo n'ubundi turi kugenda tugana ku musozo wenda turaza kwakira telefoni imwe yonyine niboneka ariko ntabwo tugiye kujya muri byinshi kuko ubu ngubu dedonaraje abafite ibitekerezo byinshi cyane uyu mugabo ntago asanzwe abafite ibitekerezo byinshi cyane ariko bimwe byagiye bisigara muri ambute yaje aho yagiye aca ariko nanone bitavuze ko uyu mugabo tuzamugira no mu gihe kiri imbere turamufite uyu n'uwacu nta kibazo turakomeza gusangira ibitekerezo cyangwa se tuganira ariko noneho ikiganiro kiri kugana ku musozo ntabwo uyu munsi turi bujye muri didiyuno kuko deja twarangije kwibaza twayijyamo tuvuze tuti wenda abantu babaye successful turasa cyangwa murasa ni ukuvuga ngo nimba afite umubiri nimba afite mu maso hameze gute murasa nta cyakubuza nawe kuba successful ni ukuvuga ngo wowe wenyine ni wowe wakwiburoka kubera ko ibituma uba successful birahari no kubigerageza ugerageje uyu munsi iki ngiki kiranze iki gishobora gukorera so tugendeye kuri iyo topic twaganiyeho uyu munsi uruhare rwiza cyangwa rubi rw'aho dukomoka ku muryango w'uyu munsi ni ikibazo kibaza kiti ese ikibazo ni ababyeyi cyangwa ni urubyiruko ni iyihe nama iya mbere urayigira ababyeyi b'uyu munsi bicara mu by'ukuri nubwo tuvuga tukundana cyane urubyiruko ababyeyi baricara umuhungu wawe ufite imyaka 12 ngo kubera ko wabonye azi gucomeka imigozi ya televiziyo ukamuha uburenganzira bwo kujya kontorora ibyo mu rugo ejo mu kandi kanya kubera ko ari umuntu uvuga icyongereza abashyitsi baza niyo yaba avuga ubusa ukamubwira uti akana kanjye ni agashapu ukishimira ko kaba agashapu mu kuvuga ubusa kuruta uko kaceceka nta kinyabupfura kagacikikanya ikinyabupfura kuko buri mwana ucecetse ajunjamye umurebye uramumenya niyo mwana ucecetse kubera ikinyabupfura uramumenya noneho hakaza urubyiruko rero n'amasaha babahaye yo kunywa yabaye makeya barumva mbese barabangamiwe n'amasaha ku buryo basigaye bafunga akabari bakagura amakese bakicara hanze y'akabari bagakomeza bagasinda bakibagirwa ko bari kwangiza ubuzima bwabo kuruta uko bahimana n'ababyeyi so inama rero ziraba inama ebyiri inama ya mbere kuri abo babyeyi n'inama ya kabiri ku rubyiruko kugira ngo dusoze inama ya mbere ku babyeyi ntibemere ko hari icyo batakoze noneho uburyo bwiza si ugushinja abana ibyo badakora cyangwa ibyo bakaba barakoze ahubwo ntibabegere babasaba imbabazi kuho bateshutse nibwo buryo bwonyine buhari bwo kuba batanga urugero rwiza ku rubyiruko rero cyangwa se ku bantu bari mu kigero cyacu bafite ingo zikiri ntoya n'abatarashaka babiteganya n'abandi babizinutswe kubera imiryango runaka bakuriyemo navuga ngo ntarirarenga sibyo kandi ubu umupira uri mu kibuga cyawe reba imbaraga ukoresha kugira ngo uve ku rwego rumwe ujye mu rundi n'ibindi ubishatse wabishobora inama yanjye iracyari ya yindi hindura ibyo ubamo hindura inshuti ufite hindura ibyo ushyizeho umutima reba iby'ingenzi kurusha ibindi
hanyuma bari byo kurikira kandi ubishyikire kuko birashoboka. Okay, murumva inama nziza Dieudonné yaradufitiye ari mu rugendo nubwo yakerewe, ariko murumva ko mu buzima iyo ufashe icyemezo ugahindura ibyo urimo uyu munsi bishobora kugira ingaruka nziza kuri ejo hazaza hawe. Icyo nakongeraho nk'inama nkanjye dusoza nuko ababyeyi birinde kugendera mu kigare. Yego. Hahiye umwana wanjye ni umustari, umwana wanjye baramwemera, namubwira iki akazana umukobwa mu rugo, umwana wanjye ni kuri ameze iki, ejo yamutera inda ugatangira kuvuga ngo ni mbese ugatangira kurwana n'abandi babyeyi bavuze ngo ishyano ryabaye kwa kanaka. So nibave mu kigare barebe abana babo, nubwo umwana wamugira inama muri ako kanya ntayikurikize ariko aba yayumvishe. Yego. Ni ukuvuga ngo aho kugira ngo uceceke ngo umwana wanjye ngo yabaye iki ngo ni umustari utazi n'ibyo abamo wenda aba muri ibyo bimugi bizamufungisha ukajya kumugemurira, mubwire abyumve najya no kubirengaho hari akantu gato bizagaruka. Yego. Icya kabiri ku rubyiruko, urubyiruko nirwumve ko kabone nubwo ababyeyi bacu baba hari icyo bataduhaye, uyu munsi turi kubaka u Rwanda rushya. Yego. U Rwanda dufite uyu munsi rutandukanye cyane n'u Rwanda twize kugira mu myaka yose yabaye. Rwose. Byose biva kuki? Biva ku mukuru w'igihugu yemeje. Yego. Ni ukuvuga ngo nimba yariyemeje bigashoboka. Akaguha uburenganzira, akaguha ububara, akaguha ibintu byose. Yeah. Wibikoresha nabi ngo umubere umutwaro. Umupira uri mu kibuga cyane. Ngo umubere umutwaro, ubere n'umutwaro umubyeyi wawe. Ahubwo bikoreshe kugira ngo supporting aho icyo gitekerezo yaragize. Nawe ukore, tureke no kuvuga u Rwanda. Ukora urugo rwawe uko urwumva nuko rumeze ariko bisapotinga igihugu. Iyo niyo nama nabagira. Ikindi inama zo zihoraho, ibiganiro nakagaruka, ibiganiro byacu bihoraho, Dieudonné azagaruka inshuro nyinshi, natwe turahari inshuro nyinshi. Imbuga nkoranyambaga zawe kuri Instagram, Facebook, Twitter na TikTok koresha D2 Guide. Ako ntembereza wa mukerarugendo. So nubwo ibyo ngibyo tubivuga ni ibyo by'akazi. So niko kazi nkora mu buzima bwa buri munsi, niko kampa umugati. Ariko ibi by'umuryango nibyo bintu numva umbwiye uti niki wakora ubuzima bwawe bwose, nicyo kintu nakora ubuzima bwose. So nimuzagire rero ikibazo kunyandikira, kumpamagara, kugisha inama. Turahari ku bwanyu, twarabyiyemeje, nta mugozi udutega, mwanyu wose twiteguye kubafasha. Okay, murumva ko Dieudonné arahari, uze gusuza Kanyana. Ndamusuza cyane. Ndamusuza cyane, na Family Pillars irahari. Baze kubasuza bose, nanjye ndagusuza D4D. Yeah, vraiment, on suze D4D kandi. Birakwiye ko duhura tukagwanamo. Niko bimeze. Imbuga nkoranyambaga zanjye rero nanjye ni didimuke_d4d, didimuke akarongo ko hasi d4d kuri Instagram, hanyuma kuri Facebook nitwa didimuke, kuri YouTube nitwa d4dmuke, hanyuma kuri X nitwa Didimuke, yari Twitter nitwa Didimuke. Aho se mwansanga wanyandikira inbox tukaganira ku byerekeye urukundo, ubuzima, nkuko waganira na Dieudonné, nkuko waganira na coach Grant. Aho hose wabona inama zijyanye no kugira ngo uve kuri rwego rumwe ujye ku rundi. Hanyuma dufite imbuga nkoranyambaga Isibo TV kuri Facebook, hanyuma kuri X ni Isibo TV official, hanyuma kuri Instagram ni Isibo TV Radio, hanyuma kuri YouTube ni Isibo TV and Radio official. Aho wahasanga ibiganiro byose tuba twagiye tuganiraho n'ibitarajyaho bigenda bijyaho, ukagenda ubikurikiranya wumva inama zagiye zicaho. Hanyuma nawe wenda ushaka kuduha icyo tuzaganiraho ubutaha, wajya inbox ukaza ukatubwira, tukazabiganiraho. Hanyuma kandi kubashaka kwamamaza muri iki kiganiro, nimero mwahamagara ni 0788255571. Urumva iki ni ikiganiro kifite aho gihuriye no guhindura ubuzima bw'abantu. Ushaka rero kwamamazamo ibintu bitandukanye, yaba ibyo ucuruza, yaba company, yaba ibyo ufite, twakwamamariza muri iki kiganiro gifite abantu benshi bagikurikira. Ndetse n'ibindi biganiro byose bya Isibo, hari Isibo Rada, hari Isibo Morning Live, hari Isibo Reja, hari ibiganiro byinshi biri ku Isibo ndetse na televiziyo, mushobora kwamamazamo. Muzahamagare iyo nimero, hanyuma tubafashe 0788255571.
gatanu mirongo irindwi na rimwe. Waba unashaka no gutera inkunga ikiganiro rwose waduhamagara cyangwa se ukajya kuri izo mbuga nkoranyambaga twavuze ugasa tukaganira hanyuma ukareba icyo wafasha abanyarwanda. Ikiganiro cyacu nakagaruka ni kuwa gatandatu saa mbiri n'igice kugeza saa yine hanyuma no kuwa mbere saa yine kugeza saa tanu. Dieudonne nkushimire cyane. Murakoze cyane. Murakoze rwose kwitabira ikiganiro. Nshimira na ekipi tekinike yose yadufashije. Hari Boy Chopper yadufashije. Hari Dani yadufashije. Ekipe yose tekinike yadufashije kugira ngo iki kiganiro kigere ku Banyarwanda. Turayishimiye. Turasigiramo akaririmbo k'umuhanzi bita Juliana Kanyomozi na Bikoa. Turambiwe kubona urubyiruko rusinda. Turambiwe kubona ingo zisenyuka uko ziboneye. Ibi turabiwambiwe. Love and Life yaje kugira ngo ibyo byose bicike. Akagaruka kwa gatandatu turi kumwe. Mwari kumwe na D4D na Dieudonne.